ashobora no kumudefana ntamwirukane kubera ko yamuha amafaranga ati nakore kubera ko namuha amafaranga ariko ibintu akabyica tibinagire n'uburambe n'uwambaza impamvu Emmanuel kimwe n'abagenzi be bo mu karere ka Nyabihu imbere y'ibyuma bifata amajwi n'amashusho bya radio na televiziyo flash baravuga ko kuba bajya kwaka kazi bamwe mu baba bahawe amasoko yo gukora imiyoboro y'amazi ndetse n'iyindi mirimo ngo babagaruswa kugira ngo babahe akazi ushobora kugenda wenda ukaje gushaka akazi wenda ukaguca 50,000 bamara kuja kuguca 50,000 buryo umuntu aje gushaka akazi akenye kandi afite ibibazo agomba kuja gukemura mu rugo Nukubanga mugiye wakagombye gukemura bya bibazo umaze guhembwa ukemura ibibazo ugiye kwishura rya deni wafashe uri gutanga ruswa. Birumvikana mu kazi ho iyo ugiye gutanga ruswa mu kazi. Umukoresha wakaramuka yakiye. Hari n'igihe aguha akazi nta bushobozi ufite bwo gukora ku kazi kubera ruko watanze ruswa. Urumva ushobora kuba watanze ruswa utaza akazi wagera mu kazi byakunanira bakakwirukana. Kumva ko babikugezeho ingaruka. Ubutanzi byawe urangije narirukanwa kubera kudashoboye akazi. Umuvunyi mukuru Anastase Murekezi avuga ko abakora ibi hari abo baha ibyo badakwiye kubera baba batanze ruswa ndetse no kurenganya abakagombye guhabwa akazi binyuze mu mucyo. Umuturage rwose ubereye aho ngaho wifitiye imbaraga ze n'ubwenge bwe afite amaboko ye arashaka akazi hano mu cyayi. Muri plantation. Muri Nyabihu. Kampani. Kapitati n'utazana 2020 ntabwo tuguhakaze 2010 cyangwa se bitanu abahemukira abo baturage abarenganya abo baturage badafite amafaranga yo gutanga ruswa kandi aribo bakeneye akazi kugira ngo nyine bizamure ruswa igendana n'akarengane Aba baturage batweruriye ko kandi ngo n'abatanga ruswa kugira ngo bahabwe akazi ngo usanga bagakora nabi bishingikirije kuba baratanze ruswa ngo ugasanga n'ibyo bakora nta burambe bw'igihe kirekire biba bifite Umuhoza Honore Flash TV mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda